umwe ndasenga nti Imana umpa appetit nkarya ariko nkumva nyine sindi yuko mbishaka kumva ndashaka kurya cyane ko duhura n'abantu ngo se ko wananutse kaho bigeze bambona mbyibushye si uko nguko mpora ehe twananutse ko wananutse nahoze nsoma amakuru ya Ronaldinho baravuga ngo yavuye muri Espagne aja gusambana muri Brazil kandi ngo asambanye umugore barara nijoro rimwe amwishuye ibihumbi 12 z'amadolari irari ngo rizari kongeza kamere ngo amaze kamere igakongeza gehenumu ikajegeza umuntu ukazubura uko umuntu yabaye akaruha gata equilibre yazaje gukora ibintu ukaza wibaza nimba ari umusazi uzagarukira hehe cyo utunga amahoro kimeze gutyo kamere izigurumye igira amashami angana n'ingingo tugira ingingo zose zizazibyukira gukora ibibabaza imana nibiremera usarira amaguru aza kugira ngo iyo yihuta agere kubinezeza kamere habe n'amaboko nakanwa n'amaso nibiri nico gituma Yakobo yavuze akantu kamwe gusa araka developer aravuga ngo nukuri umuntu nagira imbaraga zo gufata ururimi ngo azaba yuzuye imbaraga ngo zofata umudugudu iyo umuntu afite urubanza muri we rw'amadosi tiwogenda n'amahoro bwana sifiwe umugabo umwe yaragiye ngo arya kabwa ngo amare kukarya mwibanga arakarya arihanagura aragenda amahoro ya Yesu hino ngo kandekera ntimukumva ngo bantu babe maso ngo bantu barimo mukotsi imbwa ngo bakazirya biyama ku maradiyo bati yinjiye mu mubare ryari w'ibitungwa bigomba kotswa mabrochette abantu bakava kubera iyo mpamvu ngira ngo brochette bacu ko turagabanya muraziharaye nuko ba maso nuko ba maso muzorya ibintu umugabo ngo atungutse kugatorera asanga abantu ko baraseka bari mu kiganiro gisanzwe ngo yamatunguka wenyine ngo siyo nyiriye si yanje cye wumva cyacu abakorinto ba mbere gice cya 10 duhere ku murongo wa gatatu bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga kandi cyo gitare cyari Kristo amen zaburi ijana na gatandatu umurongo wa 23 bituma ivuga ko izabarimbura kandi iba yarabarimbuye yaba mose intore yayo itahagaze imbere yayo mucuho cinkike amen bavandimwe mbirijeho abo tutabonanye ikindi dushima imana kuba hano intego nyamukuru y'iki gitaramo nubwo tutaganiriye n'abadutumiye ariko muri twe twari twishizemo ko tuzahura turi abayumbe benshi twaranabyanditse ku mbuga tuvuga ko kizaba igitaramo cyo gushima Imana ku kindi gitaramo tuvuyemo hariya haruguru abantu rero bakenewe henshi abayumbe mu bitaramo byinshi twagiye tumenyaho bagiye bahamagarwa hirya no hino bamwe muri za gahunda bemeye mbere y'uyu munsi mu buryo byabagoye kubihindura
ariko nanone bake twashoboye kuboneka nti turi bake no kwifatanya namwe gushima Imana tuvuye mu giterane caturuhije ubwo ndavuga twese hamwe namwe ariko kandi kubwo kuboko kwiza kw'Imana biraba kandi bigenda neza kandi twafatanije cyane n'abantu ba hano Imana ihabwe icubahiro wanasifiwe bambwiye ngo nze gukora iminota 35 ndaza gukoresha iminota 25 mu ndebere hanyuma harabandi babiri bantu bansabye ko dusangira umwanya ngo bagashima Imana kandi nabibemereye Pasteri Mutoni kuva Amerika na Kwizera ndaza kubasigira uwo mwanya ibitaramo by'i Kigali bikunze kurangira saa 2 ariko kandi binarenzeho cyangwa bikaba mbere jose nta kibazo byaba ari byiza Bwana sifiwe dushimiye cyane rino torero dore ku mushumba mukuru mukiza twarabanye yatubereye umushitsi mwiza kandi buri gihe nje wiyo duteranye njya nibuka byinshi ubushize nabivuzeho ndi hano buryo wakoranye n'umuntu umugirana amateka ku bintu n'ibindi iyo duteranye nawe hari ibintu byinshi nibuka byiza mu kiyumbe yagize uruhare runini mu itangira ryo kubaka iki kiyumbe mujya mubona tugira mu biyaga bigari muri ba fondateur bashoboye kurema inkingi zigenderwaho kugira ngo tugire kiyumbe iki cakwiriye kikaje Amerika Iburaya Australia muri baki bagize izo initiative mukiza twari turi kumwe Imana guhumugisha ikindi yagize uruhare dufatanije nabandi mu guhuza ikiyumbe cyose cyase pake nandi madini yose yo muri Hope Plateau kuko cyari kibazo ariko ari muri bake bagize uruhare rukomeye mu kugira ngo ico gisika kiveho abanyamasengesho ntibaza bagira igisika abantu bose barabana kandi niko bikwiriye cyo nacyo njya nkimushimira cyane cyane koko ntabute agira ndetse hari ibyo nibyo twafatikanije by'amateka amadokumentaire n'ibindi nubwo bituzuye ariko bizuzura ndabizi ni ukuvuga ngo bavandimwe umurimo w'Imana kuwukora neza n'ukuzuzanya nijo byiza kandi kiyumbe iyo usoma ijambo ry'Imana kuba mu mbaraga neza bibirizi bigereranya n'ikizu ikizu kiza kigenda kigakoresha imbaraga camara kunanirwa kikicara ahantu kikikura hamoya kigasura kigahaguruka n'imbaraga ziruta iza mbere bikaba byiza ni mu rugero rw'ico Yesu yakoraga Yesu yamaraga gukora yazaga zamuka umusozi bwije akaza gutanga raporo ariko akongera agasaba imbaraga z'ibindi bikorwa giye gukomerezaho ni ukuvuga ngo iri torero umwatubere umugisha muri iki giterane Imana ibaho umugisha ntabwo mbivuze kirokore ariko niko byagenze byagenze neza hari n'abandi badufashe mu protocole n'abandi n'abandi rero twaje gushima Imana no kubashimira namwe ikindi tugize iminsi dufite ijwi ryanyu yuko mudukinguriye hano gutaramana namwe kwishimana namwe natwe twarabishimiye cyane biturimo hano haba inshuti nyinshi duherutse guhurira n'umuntu ahantu ku nshuti ariko aza azi ngo niwe nshuti y'iyo nshuti wenyine bikaza bimutangaza ukuntu nanje twahuriye kandi ahabona nje ntari inshuti y'uwo muntu ngo tuje kubibwirana neza dusanga ndamurusha ubushuti muri urwo rugo ni ukuvuga ngo uko abantu bose ni urusobekerane ni ibintu byiza cyane Bwana sifiwe twakiriye Jalosi umukozi w'Imana i Bujumbura muri EPGR agira umuco mwiza cyane Jalosi sindamubona ku gatuta ahabwiriza ariko ni pasteur kwa zabwiriza nyine ndahari ariko agira umuco mwiza wo gucumbikira abashitsi buriya yaba twasobanukirwaga ngo umuntu wese ahagarare ku mpano ye agira umuco mwiza wo gucumbikira abashitsi muwe ndetse no ku mahoteli mukagenda mukaja gusangira nje yarabinkoreye kandi mbona bikoranye umutima mwiza rero tuzatugushigikira cyane Bwana sifiwe
ndashimira bene data muri komite bamusore twarabanye nabandi bose babeya yadukoreye ibintu byiza afite ubwitange bukomeye mu mwongera inshingano kuzinda sangano ari uzazuje kwakira abashitsi yakiriye abashitsi kabisa bikomeye nabandi twese abayumbe ibintu byaracitse hari haruguru ibihimbo biracari ko biturya mu maguru hari ukuntu ibyishimo bizabiza ukisanga wakoresheje imbaraga ziruti ziri mu mubiri wawe noneho igitaramo kirangiye uzurwara kuko uzusanga wa gaspi imbaraga udafite nje maze icumweru ndwaye kandagira ngatonekara apetira shira naryama nkumva nahwereye ndagura imiti ya makaruma biranga ariko ko numva nahembutse bwana sifiwe no kuri imana ishimwe kuzo yakoze bikomeye imana ihimbazwe ndavuga umwanya muturu tubona tekerezaga ni kompanya nifuza hari ikintu abantu bajaga bansunikiraho kikamvuna abantu bakambwira ngo uzurondogora iyo hayo tubwiriza ariko ngabibwirwa n'abana mu rugo kuko bo barantinyutse abandi barokore twabaye indyarya wabihengetse wagize utse twatuma kuvuga ngo ye wabigize neza siko muza mubona umuntu wishi ibintu ariko tukamuma tukavuga ngo ye ntacu bitwahe nasigaye ku ijambo bizimana yavuze ngo Pahoro yaravuze ngo abica gahunda bo muze mubareka userenti yavuga basambanye ti yavuga bicanye abo bose abita bo kwihanganirwa ariko aravuga ngo abantu bica gahunda ngo bo muze mubareka buriya umuco na kiritire zacu biza biyungurura ibintu binini bibi bikabigira bitoya ariko ibintu bito ugasanga n'iby'Imana izitindaho naherutse gutekereza cyane ndavuga ngo suku icaha kigoye kubindi nikihe nza gusanga icaha gikomeye kuruta ibindi n'intege nkeya ndabianaliza cyane nsanga umuntu yagize intege nke abayikoreye igishambagara gitwikuruye abayikoreye igitunga envelope kinguye ituma icari cyo cyose gikeneye kwinjirira muri izo ntege nke cinjira umunyantege nke azamera nk'umuntu wa apeti uko hano hanze hari abantu bagira apeti batagira imboga baza batora n'ibiryo ica serukiyeho cyose aza kirya kandi kikamuryohera nje ndanabakunda noneho umuntu iyagira apeti nigeze gusenga umunsi umwe ndasenga nti Imana umpa ya apeti nkarya ariko nkumva nyine sindi yuko mbishaka kumva ndashaka kurya cyane ko duhura n'abantu ngo se ko wananutse kaho bigeze bambona mbyibushye si uko nguko mpora kwananutse nuko ndasenga mana wemere nanje nze ndya cyane nabimaranye amayingashya ariko naratangaye mu by'ukuri muri ibi by'umweru bibiri ibintu byananiye kurya nibyo naryaga bikandyohera ibishyimbo birimo amasosi narya kumva ni imboga aho ibintu byose bijumba bya bindi bitukura bimwe by'abana bimwe bizabitumbisha babizana narya nkumva nabyo ni imboga ni ukuvuga ngo ibintu byose ndarya numva ni byiza kandi nagera ku buriri karyama ntiyororoshe kubera iki ni ukuvuga ngo ibintu narunze mu ruganda muri estoma umwotsi uri kuracumba ko birahurwa kama ndari inyuma y'ikirengeti bugaca ni ukuvuga ngo iyo umuntu agira apeti bwana sifiwe nta kindi azatora iyo umuntu hari umunyantege nke ntacaha kitaza kimwinjirana usarira umuntu aho kugira intege nke yopfa kurushwa n'icaha kimwe kinini azakora ariko kikaba ari icyo kubindi ukagira imbaraga ariko iyo umuntu avuze ngo we ni umunyantege nke zo gusenga Imana uzi umugirira impuhwe ni umuntu witeguye gukora icyo ari cyo cyose adashukira rero bavandimwe kwisha gahunda nabisigayeho tuze tureka kwisha gahunda ahantu hose tuze tuba smart tureke kwisha gahunda uzabicira umuntu gahunda akababara kandi akakwanga nawe uzenganiriza umugore w'iwanje
arimuno ndamubwira ngo kugira ngo turwanye satani kubera uburokore tureke guhuza gahunda z'ingendo umwe azagenda ahatunganirije ibintu agende undi nabo hatunganirije ibintu agende tuzoza twirwa amahoro tugaruka amahoro ni tuvuga ngo tugire ikizungu twame twegamirana tuzokorogana kikuko nzoza ngutegereza ganduhe ndambirwe siko kuri bwana sifiwe no kuvuga ngo hari ibintu bigomba gutuma duhunga intege nke kandi nyine cyo kizakidufasha kizakidufasha naje mu materaniro saa 5 iwaje mu materaniro saa 9 kandi ko ndabona aho yicaye ndi mu muzi nico gaya kimfasha ko ndabona yanezerewe hari kibazo ni ukuvuga ngo ubukristo ndavuga ubukristo bw'agaciro mu minota mike nindangiza nicare iki gitabo nti twokivuga ngo tukimare ni igitabo kinini agaciro ku bukristo bwana sifiwe nabateye ambutiyaje noreka kuyibatera nshaje gute hari umuntu wabakivana atavuza umugore bikemera eh oya no kuguma tukavuga nyine bintu byaraturangiranye reka tuzamura amaboko bwana sifiwe ubukristo abantu bamenye ko bugira gaciro ariko babika ko gaciro mu buryo butandukanye kubera ubumenyi buke bamwe biraruha bibatera kwibungenga inyuma mu mubiri ubukristo ni bwiza burahenda kandi buza buguruka bukava ku muntu iyo ugiye ureba abanyamwuka benshi uzusanga bagira intambuko itandukanye kandi itarimbi ariko yose ishingiye ku kintu cyo kuvuga ngo bwa bukristo nakiriye butanshika butamvaho bamwe baruha bagaceceka bari mvuze kandi bibiliya irabyemera bibiliya igaragaza ubukristo hari ibintu bavandimwe tuza tugenda turwana nabyo tukavuga ngo ibi nibyo byoduha imbaraga mu myizerere ibi nibyo byoduha imbaraga ibi nibyo reka nkubwire ikintu kimwe cingenzi kiza giha umuntu imbaraga kikazi guha utarasenga cyangwa wasenze kikazi guha wakoze byinshi cyangwa bukeya ni ijambo kwirinda kuzana guhinduka iyo umuntu ahinduka bigisha ugahinduka baririmba ugahinduka ukaguma ugasatira Yesu biza bikuremera imbaraga z'umwuka zigenda zihambira ibintu muri wowe bamwe bakaruha bagaceceka abandi bakaruha bakavuga cyane batazaga bavuga cyane hazaga ubukristo bugufata bukaruha bukakugira nk'umusinzi ukaruhuka zuvuga ukaruhuka vuga ukavuga muza munababona ubukristo ni ikintu kigoye hari umukecuru umwe ngo yazaga nezerwa cyane abana batuze udukoze isoni kandi nyina wawe yanezerewe kugatuti azasa nkugiye kugukoza isoni kubera iki uzuvuga abatu uyu muntu nafata mikoro cyane cyane abagore batarahusha aravuga ibintu turaburiyo tusha ntumva nico gituma abantu benshi bataza bakunda guhijamba abantu bo mwaho azavuga ati uyu muntu aravuga ibintu tuzobigarurira kuri ubukristo ni ikintu gikomeye Yesu yavuzeho usarira umuntu wahindutse umukristo ntazavunika no mu gusenga Imana ikunda intore zayo Imana ikunda abantu bayo Imana ikunda imfura zayo Bibiliya iravuga ngo nubwo ibyago by'abakiranutsi ari byinshi ariko ngo Imana izibarinda erego nti tuza turindishwa kumenya guma gutonganisha Imana amagambo muzamubwira ngo abarindwa n'Imana no kumenya kuyitereta se oyaye ni ukumenya kwibungenga kubyikunda Imana yabwiye Samweli irambwira ngo genda ubwire Sawuli ngo Sawuli sinka nkunda nibi byibushye kunda umutima umenetse kunda umutima unubaha bimwe mu biza bituma Imana iburana utarayisaba kukuburanira nuko muri we uhorana urugamba rwo guhinduka usa nayo rwo guhinduka uyubaha rwo guhinduka ubungabunga iyo mbuto y'ubukristo Imana izireba iriya kizireba aya magambo bidere hayavuga aya ninde utoyavuga
gutondekanya amagambo haruto yavuga noneho gaturi no mukubyiga ku masomo ibintu byibwa ku masomo mu bitabo hari umuntu utomenya kubivuga gute biri no mukwigwa mu ndimi ziwacu ubukristo kubuvuga ninde utobuvuga ariko kubutunga gutunga ubukristo nico kibazo hey hallelujah bibiliya ndavuga amagambo atatu azaranga akamaro k'umukristo umukristo warangwa na byinshi ariko ndavuga imirimo itatu ahari umukristo ahari umuyumbe ahari umugore w'Imana ahari umugabo w'Imana bikwiriye kubaho iyi byo ngizo bitabaye urwo rugo niyo quartier nuwo mugi nta mukristo burimo umuntu yokinisha ikindi kintu cyose ariko ntugakinisha ubukristo bwawe uzabwitwararika ku bukristo usarira umuntu yohomba amafaranga nibindi bintu bikagenda byashaka bigatwarwa n'uruzi ariko ugasigarana ubukristo ubusigaranye ikintu gikomeye pi umunsi umwe Yesu yahoze abibwira Marita akazamubwira ngo nturuzi biriya byo kurya uhaye untekera aramubwira ngo ni byiza ariko ngo numura gushira ariko aramubwira ngo Maria ngo waje kubirenge byanje aramubwira ngo ariko ngo arakira umugabane ngo udashobora gushira jambo rya mbere ryerekana urugo rurimo umukristo n'itorero ririmo umukristo n'ahantu hari umukristo umukristo azaba umuntu wo kureberwaho suwo kwigisha cyane suwo gutanga ifaranga cyane ifaranga twazishize imbere ni nziza narinje kwibagirwa muri barya babiri baza gusenga turashiraho ni cyagatatu turavamo no dutanze mitiwere z'abantu 10 mu bimenye kandi ni wewe mpaye mbwira kuranumva kurumva neza kandi simbabwira ngo mutange uko mwumva ndagenda mpagurutse umuntu mitiwere y'umuntu imwe ni 300 urabisubira nayo ico nkireke yaho tituvamo no tudatanze mitiwere z'abantu 10 muno badafite mitiwere zizabavuza umwaka nimba icu gihunga amutaha kare ntararangiza kwigisha niko biza kugenda reka tuzamurira imana amaboko hey hallelujah umukristo tutagiye mu bintu gihumbi akwiriye kuba umuntu wo kureberwa abagore aho bicaye hirya bahe bategura muri korari n'ahandi hantu bavuga ngo si capa cacu ni ki brande y'umukristo ninde tworeberaho kuvuga no kwizera no kumutima uboneye biriya pahoro yabwiye Timoteo mu gice cya 4 n'umurongo wa 12 bakavuga ngo muri komite muri karti ninde tureberaho umukristo ahantu ari no mu rugo akwiriye kuba umuntu w'intangarugero wo kureberwaho kandi akareberwaho ku magambane bakamureberaho uko aza avuga bakamureberaho uko aza yatura kwizera kwe bakareba faso y'urukundo rwiwe bakamurebera ku mutima uboneye ibyo bintu bine bakaza bagutereka ku munzani bakavuga ngo tuze twigana naka icyo ni cya mbere hasigaye bibiri ijambo rya kabiri hey hallelujah umukristo ahantari azabonekwamo n'Imana impamvu niki nuko hari uwo kwishushanya gasa n'ugira ingeso nziza n'umuco mwiza ariko atagira Imana nkazaratanzwe abageni baratangwa ariko batangwa n'abatagira Imana kibyo bahindura abakristo umukristo akwiriye kurebwa bakaza babona muri we habamwo Yesu hariya mu gitabo cyo kura 23 mu kubara haravuga ngo baramara bareba abantu b'Imana arangije ngo ahindukira na Balaki ngo nabatware be ngo arahanura ngo atanga umugisha inshuro zitatu ariko icyambere yavuze yaravuze ngo ko ndareba muri bo hey hallelujah umukristo yahaye arebwa muri we paste umusegege wacishijwe neza muza mwicara mukamwe muvuga ngo ari runaka ntakira umusegege siko bazabavuga ariko iyo wumvishe baravuze ngo kuriya azaririmba cyane ngo ariko iyo mwitegereje ngo aracyari umusegege ukamuheba kwamuheba abataragenda biba biraha hano inyuma
umukristo bazabareba muri we iriya kandi Yesu ntazayihisha umuntu umwe Yesu ntazayihisha Bibiliya yavuze ngo ndiko ndabareba muri bo imbere muri wowe ngo nkabona harimo umuntu kandi ngo dore ibimuranga ngo ni umuntu uteye ubwoba umukristo azayubahika umukristo azatinyika umukristo agira agaciro nukuri nta mukristo kandi usarire umukristo adagira agaciro ariko abadahe bakamuha ndetse baza bavuga ngo yituvuge ko atagira agaciro akaba ari gukagira cyane John cya kabiri umukristo y'abantu bamurebye mu biganiro ahantu bahuriye kurumva amahi baza bama babona umukristo bakabona bamwe Yesu urebe baramu wari kuvuga ngo ko ndabareba ngo kandi uwo muntu bari mwongwagira amaboko ngo arakomeye ngo ameze nk'imbogo ngo afite umuvumbuko nk'uw'intare avuga umukristo umuntu w'imana umukristo ntaza suzugurika kandi ntaza avugwa nk'uhaye ugabirwa icubahiro ariko nyiri icubahiro kuko akurimo habe nubwo isi yoterana ni nko gufata ibyatsi by'umyuka z'ubirunda ku muriro yarabimenye araririmba Dawidi aravuga ngo nubwo abanzi benshi bo bambira amahema kuturwanya ngo ariko Imana izaje itwarura muri byose umukristo utabamwo Yesu si umukristo ni umuntu ufite amakuru ya Yesu gusa yo yavuga biroroshe kuvuga aya makuru sa mateka se na bibiliya zivuga ngo ni bitabo by'amateka bimwe birimo hano jambo rigira gatatu umukirisitu urimo Yesu nta kintu na kimwe azakora kubwi inyungu y'icubahiro kandi cyo nkundira Imana uzi ukora ibintu kubwi icubahiro c'Imana akaba arizo nawe bigwi icubahiro Pawulo yazandikiye aba Filipi mu gice cya kabiri aravuga ngo mwaba Filipi reka ngo mbagire inama kugira ngo mube abakristo beza ngo mubwire amagambo atatu ijambo rya mbere aravuga ngo ntiyakagira umuntu wese ikintu akorera ngo kwireme ibice ijambo ryose mu rugo mu muryango n'ahandi ngo ntiyakagira ijambo na rimwe uze gusoma kabiri uhere ku murongo wa gatatu mu Filipi aravuga ngo ntiyakagira ijambo na rimwe mu buzima ngo ukorera kwireme ibice ijambo rigira kabiri aramubwira ngo mwaba Filipi mwe ngo ntiyakagira umuntu uzajya wizirikana ubwe ngo yituruneho gusa ibintu byose ngo ni jewe umukristo suko ntiyakagire ngo umuntu uzaje ukora ibintu ngo kubwo kwizirikana we umukristo ni muzoza mureba hano muze mureba umuntu uko ataza yizirikana ubwe ese bavandimwe iyo umuntu aguze imyambaro akayirundika ruha kuyibika akaba hato abantu bari hano hanze bambaye gusa kandi kurya ni wowe uzuyigaya ngo none yarashaje cyane harabuzo yihereza bakagira ngo uvuye kuyirangura muri Dubai uwo munsi iyo uhaye ubona ariko hari ibintu bizoturega bacu ubukristo si ibi turimo gukora vuba kubyina ibi ni ibirori byo kunezerwa iyo mana twamenye nimba iba muri twe kandi nkunda kubyina cyane ndabyemera senti maze gutonda ingesi kubera ntakigira umwanya ariko iri miguhimba mu wanje nare naravuze ntoyahe iyi senti yaba pasiteri yo kuza tujya kubyina mpaka negotiation hafi kwandika inzandiko ngo mureke tubyine reka tujya tujira ama pasiteri tubyine gahoro uko babishaka name ntaha mbyine mu cumba nduhe nyihwerera iruhande imyaka ni imyaka iri mu gihumba mu wanje aho ibi bintu twagize ibyapa tibizohindura isi kimwe mu bintu bihindura isi ni uguhinduka kwacu kandi bahinduka muri biriya bintu umukristo azamera nka kurya k'umugende uhaye ugenda utemba uhindura utemba aho ugeze haba heza utemba aho ugeze haba heza utemba aho ugeze haba heza umukristo akwiye kureberwa kuri ibyo bintu uko ari bitatu ijambo rya kane umukristo ntagira ubwoba
umukristo ntagira ubwoba. Nkubwira impamvu umukristo atagira ubwoba. Nuko umukristo atazaharara, atazabesha, atazayivanga. Reka nkubwire isoko y'ubwoba. Isoko y'ubwoba ni umutima ubuhaye ukubwira ngo mfite ikibazo nacokoje. Mfite umuntu narenganije, nziturwa ibyo nakoze, narariganije, nziturwa uburiganya. Iyo umuntu afite urubanza muri we rw'amadosi, ntiwogendana amahoro. Bwana sifiwe. Umugabo umwe yaragiye ngo arya kabwa. Ngo amare kukarya. Mwibanga arakarya arihanagura aragenda amahoro ya Yesu. Hino ngo kandekera. Ntimukumva ngo bantu babe maso ngo bantu bari mu kotsi imbwa ngo bakazirya. Biyama ku maradiyo bati yinjiye mu mubare ryari w'ibitungwa bigomba kotswa ama brochette abantu bakava kubera iyo mpamvu. Ngira ngo brochette bacu ko turagabanya. Muraziharaye. Nukuba maso muzorya ibintu umugabo ngo atungutse kugatorera asanga abantu ko baraseka bari mu kiganiro gisanzwe ngo yamatunguka wenyine ngo siyo nyiriye si yanje je wumva iyo umuntu afite icaha azagenderamo iriya mwibanga usarira imana izi gutwikururuka zugira ngo isi yose kirakubona wazutunguka gutu ukazubira ngo abantu bose niwe bahe bareba kandi nti muri mukubona ko abantu banezerwa mu kanisa abandi bagakomwa Yesu kubaza bakomwa niki ni mu mutima naniwe gutamba naniwe kunezerwa aho ngaruke nange mbuze n'undi unezerwa uko abantu barimo kumva ari bazima nta kibazo cyari reka ndangirize kuri ijambo ari ya masengesho amafungo ibintu bibiri yigaragaza ko ibintu by'Imana bigira principe bikorwamo iyo utabikora uko byagenwe gukorwa uzuvuna ikimyaka n'imyaka utabigeraho ariko iyo uhindukira ijambo ry'Imana ibintu bimwe biroroha ibindi bikora utaravunika kuko urugendo dusabwa ni uguhinduka kwacu bikaduhesha guhindura ibyacu no guhindura iby'abandi no gutemba nk'amazi meza yejejwe tukagera kure tugahumanura uruzi iyo umuntu yikoreye ibintu by'ibyaha adashaka kurekura ariko akikorera n'amasengesho menshi azavunika umuntu azavunika ariko iyo umuntu arekuye kandi uko nta muntu utagira ibyaha icyo turushanya gusa nuko bamwe bagira ibyaha bihanya bitabarega baza bihanya igitondo n'umugoroba bakiyuhagira bakeza bakaje imbere y'Imana bejejwe abandi bagira ibyaha bataza barekura batihana byarushe birasindira bije aho murayi bimeze nka kurya kwicira cinzuki mukabwiriza usari umuntu aho kunezerwa no gusanga Yesu akazaruha gaturika akazari dahari uri kurarizwa n'iki yo wihane abantu baze bakirana n'imitima baro baturutumbe barire oya reka kurira nta kintu Yesu ataza kuraho umuntu tacho ngiye gusenga kugira ngo nsige umwanya navuze kandi cyo nsengera ni kimwe tugiye kubwira Imana ngo dukize intege nke usariri y'umuntu hari mu ntege nke uzucumura ntumenye ko wacumuye uzubabaza umuntu ukumva biguhaye ishema kuzi gusubiza kuzi kuzibya abantu uzutuma umuntu arararira ukaza wumvura umugabo uzi gutsinda ibitego abo ni barya uza wumva bahe bigenda birata mu muhanda akazavuga ngo yabarinje yarabwiye yabarije yarabwiye ngo musubize yakubwiye gutya iyo barije yari yabwiye ngo wumve kamere igira imbaraga bibiri zivuga mu mugenzi azavuga ngo irari ngo rizari kongeza ngo kamere muri twe ngo kamere ngo nayo ngo igakongeza rye henumu uko muri twe tugira umuriro umeze nka kujya kwa voloka iyo umuntu atisha kamere nahoze nsoma amakuru ya Ronaldinho baravuga ngo yavuye
yavuye muri Espagne aja gusambana muri Brazil kandi ngo asambanye umugore bararana ijoro rimwe amwishuye ibihumbi 12 z'amadolari irari ngo riza rikongeza kamere ngo amaze kamere igakongeza gehenumu ikajegeza umuntu ukazubura uko umuntu yabaye akaruha gata equilibre yazaje gukora ibintu ukaza wibaza nimba ari umusazi uzagarukira hehe cyotunga amahoro kimeze gutyo kamere izigurumye igira amashami angana n'ingingo tugira ingingo zose ziza zibyukira gukora ibibabaza imana nibiremera usarira amaguru aza kugira ngo iyo yihuta agere kubinezeza kamere habe n'amaboko nakanwa n'amaso nibi nico gituma Yakobo yavuze akantu kamwe gusara ka developer aravuga ngo nokuri umuntu nagira imbaraga zo gufata ururimi ngo azaba yuzuye imbaraga ngo zofata umudugudu hazaba ngo ari gitangaza jewe turaza gusengera icyaha cy'integenke tukazugira integenke mu kuvuga no kandi gitangaza nasomye aka discussion k'abantu babiri umwe akazabwira undi ngo se ko mwaretse inzoga ziryoshye ngo niho muja mu ijuru ngo se ijuru ritoboneka ngo ni inzoga mwarazirese mwoja unda musubiza iki kintu aramubwira ngo ijambo rya mbere inzoga sizo ziryoshye kuruta sikere ariko aramubwira ngo none ikigeretseho ni ijuru tuzaribona reka nkubwire iki kintu muvandimwe uracicuza kubyo waretse ikigira kabiri ukeneye gutunga ubuzima bw'amahoro ubwo bwose ntibuba mu maduka yino oya mu maduka bamwe ibintu abazungu bakoze ariko ubuzima bw'amahoro buba mu kugenda na Yesu isi yazi kureba ikakubonamwo Yesu tuzi utaka kabiri ugitangira gutaka iza habe nibyo utarataka izibyumva kuko ni Imana yita ku bantu bayo hey haleluya ubu bukristo babumenye uraba Yesu ahabwira abantu ngo umwe woyobje umwe muri bano bana kubera agaciro k'ubukristo ubugingo ngo akiriye gufatwa akazirikirwaho ibuye ngo agatabwa mu nyanja cya kindi ngo kimukwiriye aravuga ngo abaye ari nawe ugiye kuba nyiri bayaza nayo kwica ubugingo bwawe nibituruka mu jisho ngo uzorinogore wumva ukuntu ubugingo buhenda nimba ari wabugiye kuba nyiri bayazane kwica ubugingo bwa Yesu muri wowe bigaturuka mu maguru yirukiraje ahantu guce umva Yesu itegeko yatanze cukuguru ubugingo busigara ariko ko guhombe ariko kugumana ubugingo uri kurumva ibyo bintu Yesu azavuga ibintu biremere ntitubyumve Yesu aragukunda nico gituma akunda ubuzima n'ubugingo bwawe cyane hey haleluya muzi ijambo bita kwirega n'ukwivamwe ugasidaka ibikurimo muri Kongo ico nabuze ikinyarwanda nkoresha hano n'ugushinja iwacu twavuga ngo n'ugusidaka umuntu yakonesheje kuko bangombye kumusidaka mu basirikare noneho hano babyazita ngo n'ugushinja ugiye gusidaka ibintu bibamwe bizabikugora bikagukoresha amafuti muhaguruke tusenge Pahoro yaravuze ngo ariko mana yanje kubera iki njya ngambirira gukora ibyiza ariko ngo ibibi bikantanga imbere aravuga ngo muri nje harimo amategeko abiri hari itegeko ry'umwuka ngo rinzanire ubugingo ngo ariko ryagaragayemo mu ngingo irindi tegeko ngo ry'ibyaha rinzanire urupfu ngo nicyo gituma nankenera gukora ibyiza ngo ibibi bikantanga imbere aravuga ngo ko mpeze mu rugabagabo mbonye ishano nzogira nte mana ko ndi mu kugambira ibyiza nkisanga nakoze ibibi ariko aravuga ngo Imana ishimwe kuko nzahora nkizwa ngo kubwa Yesu Kristo umwami wacu muvandimwe nta kindi gihenda imbaraga zo gusenga ugasubizwa nuko ube umukristo imbaraga zo gutunga amahoro n'uguhinduka usatira Yesu gusuka mu Kristo erega amahoro araruta n'amafaranga imbaraga zo koroherwa mu tundu n'utundi n'uguca ingoyi ukaba mu Kristo uraza kubisoma wenyine witonze mu Baroma igice cya 8 wumva imbaraga z'itegeko ry'umwuka utanga ubugingo igice cya 8 umurongo wa mbere uraze gucuranga mwana wa data gira senga Imana
Mana turagushimiye. Ah. Sifa kwa Mungu. Ni byinshi twifuza ariko tudashoboye nk'abantu. Ni byinshi tushaka ariko tutageraho. Bema sika ya kanda. Ariko uzawururutsa umwuka w'Imana akururuka mu itegeko ry'ubugingo rikaduca ku mategeko yose y'ibyaha n'urupfu tukaba abakirisitu beza kandi tukaruhuka mu bugingo. Imitwaro yose ikadukurwaho, intimba zikadukurwaho, tukamera neza kuko tubihawe no kubako gukomeye kw'Imana yacu. Twemerere wururutsa umwuka wo kuzinuka ibyaha mu bantu. Wururutsa umwuka wo kwanga ibyo wanga. Wururutsa umwuka wo gukunda ijuru n'Imana. Wururutsa umwuka wo kumera nka wa mutima wari muri Kristo Yesu. Rakoze Mana yacu kuko dufashije kandi kuko tugiriye neza. Dusaba itorero ryawe umugisha n'imbaraga. Mahoro yawe agwire kandi aganze none n'iteka ryose mukisa. Kubwa Kristo Mwami wacu. Amen.